ugucumise ingufi ntago abakwimye ndende. Icyaguteye kumuhitamo utazi uko areshya cyakaguteye no kumwubahira ku bushobozi afite bwahageza. Waba ushoboye kujya kwigucumise ingufi ntago abakwimye ndende. Mu yandi magambo nibwo bushobozi abafite. Bivuze ngo ntahaba guhisha sikakoze ibyo ashoboye. None si kibazo abahari ko muri iyi minsi bashaka ndende. Dore ikibazo kiri ni ukuvuga ngo ndaguha urugero. Urabona umwana yarizagira mu wa gatandatu primaire, undi arizagira muri secondaire. Abo bana bazanganya mu mutwe. Urumva baratandukanye. Ubwo bushobozi wa mugore we wahashye hanze ujye ubugaragariza kuri abo wahashyeho. Barashaka abantu bafite umurava mu kazi. Kigereza kukuza bituma umugabo ubumupfobeje. Gufata umugabo kamwereka ko ntahagejeje ubumupfobeje nawe ubwawe ubukwiye no kutibabarira, kuko umuteye ipfunwe ryo kuba cyacyubahiro cye cy'umugabo arimo yumva ko ntacyo kuko hari ibyo atashoboye. Kandi umugabo nyamugabo aba yumva buri kimwe cyose yagerageza. None utumye uve mu nzira. Hari abagore bakeneye kubaka, hari n'abakobwa bakeneye abagabo. Rego umugabo arakeneye muri iki gihe. Uza abakobwa bakuze babuza abagabo, ugatinya ugafata umuntu w'umugabo ukamukinisha. Niba waragutse jyaho bakwaguye, uriko komeza guta igihe ngufata umugabo umuhindure nkaho atakira umugabo kandi akiriwe. Umupfobye umuhindure uko adakwiriye kuba. Birababaje, biteye n'agahinda cyane. Nge hanyuma hari abandi bantu bajya batwandikira bakatubwira ati twebwe twarumiwe, ati abagabo twarumiwe, bati dufite abadamu batariko ati tujya kugira gutya tukajya tukumva amakuru ari kutubwira ko amafaranga tuba twakoze nk'ubu turacuruza hatari ku bucuruzi bwacu. Urumva donc nyine ni ikibazo uyu mugabo nako si umugabo umwe n'abagabo batandukanye benshi abarimo baravuga ati nk'ubu turacuruza, bati iduka rihoramwe amafaranga, niyo nkoze mu mushahara wundi ndongera nkazana nkamenamo ngo umugore agumegere gute acuruza iduka rurushaho kuremera. Atari ko njya kugira gutya nkumva umugore yakoze muri bwa bushobozi nashyize mu iduka agiye kwishyura ngo abitwa abapfubuzi, hanyuma akamukubita n'ibihumbi 500. Akamubwira ati ngewe ndagira nguze unkorera umuganda. Yego. Ati ubundi ushyushya akazi ari bya bindi bavuga ngo bari ndende simbizi. Hanyuma akamukuraho 500 nyuma y'amezi angaya kongera akamukuraho ibindi 100 angahe, ariko uzi ko ari gukora none we aya mafaranga 500. Numvise ngo asigaye haraje n'ibinini banywa bakamera nk'inyamaswa. Wabyumvise? Niho rero uzajya kusanga wa muntu warongowe n'inyamaswa. Yego. Aje guhura n'umuntu ufite ubumuntu. Uyu rero abikora mu buryo bwa kimuntu, ariko yahuye n'undi wacamutse wakoresheje mu buryo bwa kinyamaswa, wakoresheje uburyo bw'imiti, wakoresheje uburyo nakita ko nyina ari ubw'ubucanshuro. None aba bantu bombi nibahurira k'uyu mugore, ubundi uretse kurenganya uyu mugabo urugo azaba kirushoboye. Umwe aragerageza uzabicunge. Iyo umugore abaye mwiza umugabo bibibazo, umugabo yaba mwiza umugore bikaba ibibazo. Bivuze ngo umwe muri bo mubashakanye aba yibagiwe inshingano, akanibagirwa yuko agomba gukunda no kwita ku bashakanye. Ngewe niko mbibona. Rero uyu munsi nibasubire ku isoko, bongere basubiremo iby'urukundo rwabo, isoko uri kuvuga ni isoko, bavugurura ibyo batangiye. Nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubaha ikaze mwese ababana natwe umunsi ku munsi aho mugiye muherereye, ni mwiyumvemo ikaze. Nkuko bisanzwe ngewe hano kuri mikoro ndi Niyongira Bernard, ariko hano imbere kuri screen murabona ko turi kumwe n'umubyeyi, umumama mwiza cyane, wiyubashye, umumama wiyubashye. Nimvuga ngo wiyubashye muhite mwumva ko adasamazwa n'ibyo abonye, ahubwo ngira ngo nyine nawe ukireba hari icyo umwuka atangiye kuba yakongorera. Reka tumwakire atwibwire hanyuma tugaruke tuganira. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Hanyuma uratwibwira abantu badukurikiye bakubonye ari ubwa mbere babasha kumenya neza uwo ari we. Murakoze cyane. Bamwe baranzi ariko reka nibwire n'abatanzi. Amazina nitwa Mukamana Elivani, ndabakunda cyane.
Mukamana Elevani urabakunda cyane uyu mwanya abantu bakubonye batangiye guhita bibaza ngo aka gakobwa ko tubona kakiri gatoya kukitonze umuntu yakabona gute abandi nabo batangira kwibaza se ni umubyeyi ni umugabo ni umukecuru ni umukobwa mbese urumva ntago wivuze igice ndi umubyeyi ndi mama w'abana mfite n'umutware okay bamwe baravuga ngo ni umugabo wowe uti ni umutware kubera iki uhisemo gukoresha imvugo yitwa umutware niko umudamu wa Aburahamu yajyaga yita umugabo we yego ubundi umugabo wujuje inshingano ni umutware w'urugo akaba umutwe w'urugo murakoze cyane ni umutware w'urugo akaba umutwe w'urugo yego abantu batangiye kujya bavuga bati uyu mudamu ashobora kuba afite ibintu byinshi by'ubwenge nanabo no kubwira abantu badukurikiye ngo ntimuze kujya kure kuko uyu mwanya tugiye kuba twaganira ikiganiro kiri buze kugaragaramo ibyiza bitandukanye hanyuma umeze neza yego meze neza n'umutware aho umutware araho abana bameze neza ku mashuri bameze neza pe aha reka tuganire tugize amahirwe yo kukubona utubwiye ko uri umudamu kabiri ufite inyito utwaramo umutware hanyuma abenshi ntabwo bari kujya bazikoresha izo mvugo sinzi impamvu ziri kujya zirembera ariko wenda baraza kujya bagenda bahinduka gatoya hanyuma uyu mwanya nifuje ko twaganira tukaganira ku byerekeranye n'ingo ziri hanze ahangaha ntabwo turi bujye kure y'ibiri kubera mu ngo kuko uri umubyeyi wabonye byinshi uzi byinshi kandi ushobora kuba watanga n'inama ku ngo ziri hano hanze zimwe na zimwe zikabasha kuba zagira aho ziva naho zijya yego uyu mwanya hari imibanire itari myiza mu ngo cyane cyane ubwo iyo tuvuze ngo mu ngo umuntu ahita yumva nyine abashakanye yego hari imibanire y'abashakanye itameze neza aho turi kujya twumva hirya no hino biteza n'ibibazo kugeza ku rwego wumva ngo umwe yigisha undi ejo ukumva abantu bari muri divorce ejo ukumva ngo umuntu ngo runaka ngo yaraje undi ku nkeke mu by'ukuri barashakanye bakundana bitana sherishushu switi bombo shokora mbese ya mazina yandi yose bagenda bitana uyu mwanya izi ngo ziri kugenda zibamo amakimbirane nawe ujye uzibona ese ubibona uti ndabibona ndetse cyane ariko mpamya ko ikintu gitumye uyu munsi umubano w'abantu babiri urushijeho kuba ikibazo nuko abantu bombi baba batisobanukiwe yego ngo umwe amenye inshingano ze n'undi amenye ize ugasanga byatangiye bakundana barabanye baranabyaye yemwe cyangwa se wenda ntibabashije kugira uwo mugisha ariko umwe agatangira guhararuka mugenzi we mu yandi magambo niba yaramukunze azi kazamubyarira urubyaro rukaba rubuze ubwo umuriro uratangira waki tuzi ko twese nk'abantu bakuru cyangwa se n'abakiri bato wumvireho urugo twese twabyirutse twumva bakuru batubwira ngo urugo ni ishuri wagera mu basenga ngo urugo ni ijuru rito yego urubayemo yakabaye ari umunyamahoro urubayemo yakabaye anejejwe no kuba rurimo ariko akibuka ko uyu muntu babana ntago babyirukanye bahuye bakuze rimwe na rimwe niba uwo mubana yabaye umunyantege nke mu myumvire se cyangwa se mu migirire ya buri munsi urugero mbana n'umugabo wanjye muri iyi minsi ni urugero niba tumaranye umwaka cyangwa se 2 cyangwa se n'abagishakana ugasanga atangiye kwadukana ingeso agendeye mu Kigali ahuye n'inshuti ze ahuye se n'abavandimwe arashaka ko umugore wakora nk'umugore wa kanaka abantu bazize kwigana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni gute ushaka kubaka nka Korode kandi uri Pacifique ni gute wumva ko wakora ibyo kanaka akora nibyo bintu bikomeje kuba imbogamizi mu ngo uvuze ku ijambo rivango ngo uduha nk'urugero rwo ku bantu babanye mu by'ukuri ngo bamara kubana ntibashane babyare ugasanga bibaye intandaro yo kutabana ariko ahangaha ngewe ndaharekarama kubera iki
tujya kumva tukumva abantu batandukanye basanzwe bafite n'abana, hari abantu bari gutandukana bagashwana bafite n'umuryango w'abana barenze umwe, babiri, batatu, bane, batanu. yego kandi mu by'ukuri ugasanga ahubwo hari n'abandi batigeze babyara nk'uko wari ubivuze, babanye ndetse banasazanye. Ibintu kihe ntabwo ndi kubihuza ngo mbyumve. ibi ni amahano yatugwiririye, kandi twirengagiza ko iyo tugiye gusezerana tuvuga ku bana karamata. Ibi bintu abantu banabivuga hari batanabizi. Niba usezeranye n'umugore wawe ku bana karamata, ukanamusezeranya ko nta gahunda ihari yo kwifuza undi mugore, bamwe urajya kumva umwe yaciye undi nyuma, abandi ukajya kumva ngo mu rugo ngo umugore ntaganduka, umugabo nawe ati n'ubundi niyo yayo nsuzugura ntago byavamo, ngewe uyu mugore ndamuhazi. Ukibaza ngo mbese wambwira ngo ikintu gituma haga umugore we nuko kuko yamusuzuguye, cyangwa ahubwo nuko atakiyumwiyumvamo? Ubundi umuntu ukunda uramwihanganira. Mu yandi magambo, abantu ntibagira urukundo mu mitima. Erega wowe urampunda sinoga, urimo uravuga urukundo. Yego. Kandi pe bagiye kubana, abo turi kuvuga nabubatse, yego, nababanye. Mbere yuko babana hari ijambo ryavuzwe ryitwa ndagukunda. Nturyirengagize cyane, kandi ryavuzwe n'impande zombi. Umugore akiri umukobwa, uyu musore ataraba umugabo. Barabwiranye ngo ndagukunda, n'undi ati ndagukunda. Yewe agera nubwo amubwira ngo iyo ntakubona ngo kurya biranga, hakaba n'umubwira ngo kuryama ngo ibitotsi birabura. None ubu tuvugana bya bitose zinzaho turabiseka bibabaje n'ukuri. Yewe hari ibintu bincanga, ndashaka ko tuza kureba nyirabayazana w'iki kibazo. Ni gute iki kibazo cyaza kurimbuka? Niyo mpamvu mbwira abantu badukurikiye baze kutuba hafi, baze kujya batwungana no mu bitekerezo, batubwira uko bimeze hirya no hino, hanyuma tuze gufatanya gushaka igisubizo, uburyo cyaza kuboneka. Nge mbona ikibazo ari uko batarimo kumva inshingano zabo, buri wese ngakora izi. Nuko natangiye mbivuga. Nka gute? Dufite abagabo batubahiriza inshingano, dufite n'abagore badashobora kugandukira abatware babo. Ese niba warashatse umuntu umwemerera yuko uzamukunda karamata, ukaba utangiye noneho no kumufata nkaho atagifite n'icyo asobanuye mu buzima bwawe, harya ubwo urumva muzakomeza gukundana bigakunda? Kandi we waramaze muri wowe kumutesha agaciro. Ni urukundo bari kubura no gufokasinga cyangwa se kwita ku nshingano. Ubundi umugabo yaba yahashye, yego, yamara guhahira urugo ari amahoro, ataha agasanga abasanze bari amahoro, akaramutsa bakamwikiriza, abana barajya ku ishuri, ibintu bimeze neza, ukambwira ngo uwo mugabo uretse kuba yarateshutse yakaba yabanira nabi uwo babana kugeza ubwo batandukana? Genda gira ngo uve mu marangamutima yawe. Yego. Tujye mu kiganiro cy'abaturage bose. Yego. Mbese tuve mu ngo zacu twebwe ubwacu, tujye no mu z'abaturanyi. Yego? Yego. Uyu mwanya dufite abantu babanye, aribo turimo tuvugaho. Yego. Hanyuma aba bana bakundanye, yewe niyo mitungo uri kuvuga cyangwa se ubwo bushobozi, inshingano buri wese yarazigerageje zigeraho. Yego? Hari uwabashije gushakisha amafaranga yubaka inzu. Yego. Iyo bari kuyirwaniramo, muri stoke ugezemo usanga hari umuceri, hari akawunga, hari ibi. Wabyumvise? Yego. Ibiryo nibyabuze kuko inshingano zo guhaha zarubahirijwe, zakemutse. Urumva? Aho kuba naho harahari. Gatatu, kubyara bagize bate? Barabyaye. Yego. Uri kubyumva neza? N'akazi aracyagafite, akomeje akazi buri kwezi abona umushahara. Yego. Ariko mu by'ukuri nta rundi rugo ruri kubonekamo amakimbirane. Uru rugo rurimo induru za buri munsi. Ni iki kintu cyaba cyihishe mu ngo zitabuze ibyo kurya, zitabuze urubyaro, zitabuze aho kuba, ndetse nyamara ugasanga n'abadafite ibyo ngibyo barihanganiranye, babanye neza? Nta rukundo bafite. Nta rukundo? Yego. Kuko ubaye ugikunda umuntu, icyambere ntumubabaza, urihangana. Ngewe nicyo kintu mpamya. Abantu nibongere bafubika urukundo rwongere rushyuhe, rwarakonje pe. Ariko iyo uvuze ngo gufubika urukundo ubwo ushatse kuvuga iki? Bashatse kuvuga gusigasira ibyo wagezeho. Wabisigasira ute rero? Nibyo nge nibaza. Ngibyo rero. Uyu muntu uri hariya nawe yavuye iwabo adashaka gusenya.
mbibutse ko nta muntu ujya gukora ubukwe atifuza urugo rwiza. Yego. Aba yifuza ko yazarambana n'uwo yakunze. Ariko niba nabyita ko ari satani dayimoni kabutindi yinjiye mu ngo igafata ingamba yo kugenda icamwe ibice. Abantu benshi bakunda gufata amafuti yabo bakayahereza satani. Ariko by'umwihariko mpamya ko n'umuntu udafata igihe wenda ngo ajye mu rusengero ariko yizera Imana. Kandi iyo twifashishije igitabo cy'ubuhanga n'ubwenge kitubwira ko iyo umuntu ashatse amahoro ayakurikira kandi akayashyikira. Ntabwo nibaza niba waraje mu rugo uje kubaka ukagira umugisha nk'uko twabivuze ubushobozi bukaboneka, ukongera ukagira undi mugisha w'urubyaro, ukaba ugomba kuba umubyeyi mu nshingano zawe. Noneho warangiza ukirengagiza ko ufite abantu uri kwerekera, ukirengagiza ko ufite umugabo ugomba kubaha nk'umudamu. Noneho warangiza ahubwo umuriro ukaka, umugabo arakunaniye, akubereye mubi, nawe ugiye kuvuza induru. Kugiza amahirwe ubushobozi bukaba buhari, watuje. Niki gituma ukajya kumva umuntu w'umugore ngo ngiye ngo umugabo wanjye ngo ntagakore uko bikwiye, bagatangira bagahana amagambo. Niba byamunaniye warwaje umurwayi wawe ugiye kumuhandi. Hari abanyandikiye barambwira ngo impamvu igenda iteza ibi bibazo, ngo ahanini usanga ngo umukobwa yaravuye iwabo cyangwa se umugabo yarasize iwabo hari ibiryo. Yego sinzi nimba n'umugabo asiga iwabo, ariko ndimo nte cyane bose basiga iwabo mu myubakire, ngira ngo niko biba bimeze. Bose basiga iwabo, yibagiwe gahunda z'iwabo, ndayibagize iziwabo, agiye guhangana n'ubuzima bw'uwo bagize bate bashakanye. Yego none avuye iwabo ibi biryo uvuga ngo biri muri stock bihari. Yego avuye iwabo inzu nibundi yabagamo itava. Yego wabyumvise cyane. Hanyuma anavuye iwabo bene nyina na ba nyina wabo baturanyi bane, urwo rukundo uvuga bamwereka ko akunzwe. Yego akundwa cyane. None ageze hano muri runo rugo induru ziravuza kandi yaje azi ko agiye guhindura ubuzima. Baramuhararutswe nyine ubwo, urumva? None se ahararutswe ate? Niki gitumye uyu muntu hararuka? Nuko nyine urukundo rwabo rwarakonje. Umwe muri bo, kuko ntago bikora bose, nge narabibonye, umwe aragerageza, uzabicunge. Iyo umugore abaye mwiza umugabo biba ibibazo, umugabo yaba mwiza umugore bikaba ibibazo. Bivuze ngo umwe muri bo mu bashakanye aba yibagiwe inshingano, akanibagirwa yuko agomba gukunda no kwita ku bashakanye. Ngewe niko mbibona. Rero uyu munsi nibasubire ku isoko, bongere basubiremo iby'urukundo rwabo, bavugurura ibyo batangiye, bibuka intego yabo. Rega intego yabo ni ukubaka urugo rugakomera, ntago intego yabo ari ukurinda. Waruzi ko hari umuntu ngo ushaka urugo yamara kurugera amakiri n'umugeni. Yego akamara iminsi 2 yasubiye iwabo, abatazi icyamuzanye. Oya da wewe ari ibintu ushaka ko muva mu myumvire, mukadufasha kugira ngo dushake. Nise niki gituma asubira iwabo kandi yaje kurongora? Ntabwo abayoboye icyamuzanye. Tekereza ko yafasha amajyambere hagaze miliyoni irenga. Yego uranyumvisha gute ko umuntu wafasha umushinga nk'uwo? Yego akawutegura igihe kingana kuriye, agatumira imbaga z'abantu bangana kuriye, atazi icyamuzanye? Ntaga kiza kise yagenda. Ahubwo wowe kereka niba ufite irindi banga ribyihishe inyuma, ukawenda hari ibindi bishya wabuzi. Nguko nge nzi ko umuntu wese afokasinze ku nshingano ze, akita ku cyamuzinduye, numva urugo rwe yarwubaka rugakomera. Kabone nubwo umugabo yakunanira akabikirara, urugo rwawe rwagumaho kandi adahari. Ndetse niyo umugore yakunanira akabikirara, urugo rwawe wagumye ukarwubaka, Imana ikazagucira izindi nzira mu bundi buryo. Ariko si ngombwa ngo unanirwe kwihanganira uwo mubana. Nta kwihangana abagore bakigira, nta kwihangana abagabo bakigira. Hanyuma reka nkubaze ikibazo, wenda kanguha urugero ruri hafi. Ndakumva cyane. Umupastor bita Kibonke waramwumvisha uretse kwitaba Imana? Naramubonye kuri social media. Yego. Uriya mugabo yiyahuye bitewe n'urugo urushako, niko bivugwa. Nibyo abantu bavuga n'abaturanyi. Yego nyine bintu bivugwa n'abantu kuko babizi. Yego abaturanyi be barahamya, baratangaza ko uyu Kibonke yiyahuye bitewe n'urushako rubi.
wabyumvise bavuga ko umugore we yamugize ate bivuze ngo Kibonke yari afite ibigaragara nk'imitungo kuko afite inzu yarakize hinde reka tuve mu by'ubukire yari afite ubushobozi yari yifashije ngo nawe ubugeraho yari yifashije urumva yari yifashije ibyo ufite aho uba udakodesha yego kagira inzu imwe ebyiri yego warangiza numvije ko yari afite n'imodokari yego urumva ntago ari umuntu wabura icyo kurya kugeza ku rwego umugore yatekereza abagabo bo hanze yego tubyumvikaneho uyu Kibonke abaturanyi bahamya ko atigeze aba mubi haba ku byerekeranye n'imihahire n'imitwarire yo mu rugo yahahaga yego ariko bakavuga ko uyu mugore we ngo yari yarigize ishyano kugeza ku rwego rwo kugera kuri level yo kujya sambana bikabije wenda abagore benshi baranasambana yego n'abagabo niko bigenda ariko bajya bavuga ngo utarafatwa ntago aba icyaha kiba kiramuhama ntago aba yabumya yego none uyu mugore we bivugwa ko bikekwa ko ngo yari yarabikoze nk'umwuga yari yarabigize umwuga kugera kuri level umugabo afata ibyemezo byo guhunga urugo urumva ngo ageze igihe aranareka urega ari umugore ari umugabo nise bakubwira ko kiragiye yafunzwe amezi 8 uwareze arinde ari umugore donc urabizi ko ngo umugore asigaye arongorwa n'abagabo barenga 3 yakumva 2 muri bo cyangwa umwe muri bo arenze ngo agahita avuga ati wa mugabo wanjye burya ntago ari umugabo none ejo bakongera guhurira mu buriri akumva we yasezeranye nako bazatandukanywa n'urupfu ngo ameze nk'urukumukirigita yego agahita amafata ibyemeza akajya kurega ati ngewe mfite umuntu mbangamira yego agashaka impamvu zatuma umugabo abo munyabyaha agashotoza urugamba akishotoza ku mugabo akagaragaza amakosa y'umugabo nyine bikarangira ageze gute ashyizwe ahantu agomba kugororerwa mu yandi magambo uwo mugore ibyo bintu byose uvuze niba yabikoraga yari kazihamagarira mu yandi magambo yari inkoramahano kuko niba uri umugore warashatse umugabo wawe ibi bintu mbibwire n'abagore benshi hafi ya bose bazabasha kuva iki kiganiro kujya gufata umuntu w'umugabo ukamushinza ngo hari urwego atagezaho ku bijyanye n'uburyo mwiyitaho muri babiri mwembi mu cyumba cy'ibanga basi kugira ngo byumvikane neza uko bivuga noneho ukajya kwihandagaza ukabimubwira ukabivugira no mu ruhame ngo ntabwo ashoboye uba utarigeze umenya iyakuremye icyo yakuremeye cyane ko nta n'ahantu twigeze twumva bavuga urugero umugabo agomba kugezaho no mu bitabo by'abahanga nta hantu ndumva icyo kintu ababyumvishe bazatwandikire muri comment nabo hambere ubundi amafuti y'umugabo kera baravuga ngo nibwo buryo bwe ariko ubu ntibikiri byo ariko mu yandi magambo buriya baca umugani mu kinyarwanda ngugucumise ingufi ntago abakwimye ndende icyaguteye kumuhitamo utazi uko ari iki cyakaguteye no kumwubahira ku bushobozi afite bwahageza waba ushoboye kujya kwisayidira sinzi niba binemewe se Kibonke sinumva ngo yari umuvuga butumwa yari umupasiteri umuhanuzi ukomeye yari umuhanuzi ukomeye uvuga Imana mu Rwanda no mu mahanga yewe kandi yari ihanganye amakuru dufite mu baturanyi yari yagerageje ntago yashyize ku rugero kuko yagira ku rugero ntago yari kugeza ku rugero rw'ibyo numvise ariko bibuka ko na Yesu yagezeho ku musaraba akavuga ngo yaravuze ngo bibuko shaka man bibuko shaka kandi niba bishoboka ngo iki gikombe kigira gute kindenge yaragezeho bikomeye agera navuga ngo umutima uranze umubabe ngo umutima urakunze umubiri uranze hari igihe kigera nyine umubiri ukanga ngiza mosiyo ndimo ndibaza ngo uru rugamba rw'umubiri nta utagira finale burya nta nuwo bitakomerera gusa naje gusanga ikintu gituma abantu bibarenga ahanini baba barabuze abandi uriya iyagira abajyanama beza bakijijwe by'ukuri ntago baba baramukundiye kwicwa n'umuntu cyangwa se ngo ibyo numvishe byamubayeho bimubeho Kibonke rero tumugarutseho
ndetse n'abandi badamu bakora ibintu nk'ibi bituma umugore cyangwa se umugabo ageza ku rwego yakwiyahura mwarashakanye. Ubwo muri makeya ubuhindutse urupfu mu kigwi cy'uko rwamuhitanye, kuko niba ukoze ibintu bituma umuntu yifuza kuva mu buzima, ubwo ni wowe utumye mutandukana. Gerageza wubaha umuntu mubana, ibidashoboka ukabona ko bidashoboka, banza wisuzume mbere yo kumujyana no mu mategeko, urebe ko ubundi itegeko riri ku ruhande rwawe, kuko buri muntu utisha itegeko mu ruhande rumwe aba yanakiranutse. Iyo utisha itegeko bwite rya repubulika ntago uba wo uri kure y'Imana burya. Ahubwo ngenda nashaka wenda ko uza kudufasha kumenya uburyo twasharingamo iki gitekerezo, wenda niba n'ubuyobozi bwacu butwumva buze kudufasha kureba niba byaba ari byo. Hari aho waruvuze ngo ngugucumise ingufi ntago abakwimye ndende, mu yandi magambo nibwo bushobozi abafite. Bivuze ngo ntahaba guhisha ese kakoze ibyo ashoboye. None si kibazo aba hari ko muri iyi minsi bashaka ndende, dore ikibazo kiri. Ni ukuvuga ngo ndaguha urugero. Urabona umwana yarizagira mu wa gatandatu primaire, undi arizagira muri secondaire. Abo bana bazanganya mu mutwe, urumva baratandukanye. Ubwo bushobozi wa mugore we wahashye hanze ujye ubugaragariza kuri abo wahashyeho. Barashaka abantu bafite umurambe mu kazi, ukigereza kuza bituma umugabo ubumupfobeje, gufata umugabo kamwereka ko ntahagejeje, ubumupfobeje nawe ubwawe ubukwiye no kutibabarira, kuko umuteye ipfunwe ryo kuba cyacyubahiro cye cy'umugabo arimo yiyumva ko ntacyo, kuko hari ibyo atashoboye. Kandi umugabo nyamugabo aba yumva buri kimwe cyose yagerageza, none utumye agira ipfunwe ry'uko ntahageza. Kandi ikindi, abantu bashatse abagabo b'abarokore, cyane cyane abarokore batigeze bashorashura mbere yo kujya mu bintu by'Imana no gukizwa. Biriya bintu bizi abantu babyirutse ari inshamuke, babyirutse bigenga. Umuntu wabyirutse agengwa na Bibiliya, agengwa n'abapasiteri n'abapadiri, yibera mu rusengero. Buriya hari n'abantu baba kwa padiri ariko bitonda batajya bashurashura. Gufata umugabo udashurashura ukamubwira iby'ubushurashuzi bwawe, ubu uri inkora amahano, sinarika kubivuga, ubu uri inkora amahano. Ibyo bintu byigumanire, ni ngombwa ngenda babaye suko babeshya. Ni ibintu ndababaye cyane. Kandi hano umuntu ufite ikibazo. Ikihe kibazo cyo kuba bamucumita ingufi kandi akeneye indende? Nabajije ibyo biri mu kihe gitabo. Ibintu samahano yaje ejo bundi azanywe n'uburaya burimo buva mu mahanga, abazana ibintu bidasobanutse. Mwakwigaya emeza ukora akazi, wiza gusenya urugo rwawe nkana, uve mu nzira. Hari abagore bakeneye kubaka, hari n'abakobwa bakeneye abagabo. Rego umugabo arakeneye muri iki gihe, uza abakobwa bakuze babuza abagabo, ugatinyuka ugafata umuntu w'umugabo ukamukinisha. Niba waragutse jyaho bakwaguye, ariko komeza guta igihe ngo ufate umugabo umuhindure nkaho atakiri umugabo kandi akiriwe, umupfobye umuhindure uko adakwiriye kuba. Birababaje, biteye n'agahinda cyane. Nge hanyuma hari abandi bantu bajya batwandikira bakatubwira ati twebwe twarumiwe, abagabo twarumiwe, bati dufite abadamu batariko tujya kugira gutya tukajya tukumva amakuru ari kutubwira ko amafaranga tuba twakoze nk'ubu turacuruza, hatari ku bucuruzi bwacu. Urumva donc nyine ni ikibazo. Uyu mugabo nako si umugabo umwe, n'abagabo batandukanye benshi abarimo baravuga ati nk'ubu turacuruza, bati iduka rihoramo amafaranga, niyo nkoze mu mushahara wundi ndongera nkazana nkamenamo ngo umugore agumegere gute acuruza iduka rurushaho kuremera. Atari ko njya kugira gutya nkumva umugore yakoze muri bwa bushobozi nashyize mu iduka, agiye kwishyura ngo abitwa abapfubuzi, hanyuma akamukubita n'ibihumbi 500, akamubwira ati ngewe ndagira nguze unkorere umuganda. Yego, ati ubundi ushyushya akazi, ari bya bintu bavuga ngo bari ndende simbizi. Hanyuma akamukuraho 500, nyuma y'amezi angahe akongera akamukuraho ibindi 100 angahe, ariko uzi ko ari gukora none we aya mafaranga 500. Numvise ngo asigaye haraje n'ibinini banywa bakamera nk'inyamaswa. Wabyumvise? Niho rero uzajya kusanga wa muntu warongowe n'inyamaswa. Yego, aje guhura n'umuntu ufite ubumuntu. Uyu rero abikora mu buryo bwa kimuntu, ariko yahuye n'undi wacamutse wakoresheje mu buryo bwa kinyamaswa, wakoresheje uburyo bw'imiti, wakoresheje uburyo nakita ko nyina ari ubw'ubucanshuro. None aba bantu bombi nibahurira k'uyu mugore, ubundi uretse kurenganya,
uyu mugabo uru rugo azaba akirushoboye. uretse ko n'uyu mugore mpamya ko ari umwasama, ni umwasama, njye nabagereranya n'igihaha. ubundi twe tuzi ko umugore agereranwa n'umutima, uwo mugore aba ari igihaha pe. kuko niba ufashe urugo rwawe mwavunikiye n'umugabo wawe ukumva ko ugiye kurusenyera mu maguru yawe, ntabwo ibi bintu biba bikwiriye. ariko ngaruke kuri iki kintu, wenda n'ubuyobozi buzajya bunabyumva ibiganiro dukora, mpamya ko ibi binini bigereranywa n'ibiyobyabwenge ntabwo byakabaye byinjira mu gihugu cyacu. niba binahari ibinini bituma umuntu aba nk'inyamaswa, agakora nk'inyamaswa, ntaba akiri umuntu, ndumva bimeze nk'ibiyobyabwenge n'ubundi ntabwo binakwiriye. akenshi usanga n'uwabikoresheje nawe ngo ari igihe apfuye. ngaho bose urumva atari urupfu nyine, atari igihe usanga buriya b'abasore ngo rwose hari udusore ngo turi kujya tujya kubigura tukabinywa, twamara kubinywa ngo tukagiserera umugore tukamushyushya ivumbi rigatumuka, ariko ngo bikarangira wumvije ngo runaka yapfuye yagagaye. ntabwo ujya wumva se mu binyamakuru bavuga ngo hari nk'ubeje ubundi hari umuporofeseri ngo waguye mu maguru y'umwana w'umunyeshuri. yego ko kubera iki? yakoresheje ngo imiti, avuga ati ngiye gushyushya umwana hariya, ngiye gukora ibyo ngomba gukora. birangira rero ahasize ubuzima. ibyo nibyo byeze. iki kintu kijyanye n'icy'abashakanye rwose nkubwirebere ntari, uretse kwigiza nkana, dushyiraho umucyo dusoza, twemere ko tugeze mu minsi y'imperuka. icyo ni kimwe. minsi ya nyuma, nubwo mbizi ko ibintu birimo kuba byinshi byahozeho ibibi byinshi turi kubona byagiye bibaho, ariko noneho ubu hariho ikintu bita indengakamere y'iminsi y'imperuka. kuko niba umugore w'ubwe atinyuka kumva ko hari ibyo agomba kwikorera ku giti cye kandi akajya no kucyurira utabashije kubimukorera, uyu mugore nasoza mvuga ngo isubireho madamu. ese ubundi ubwo abo bana ibyo bintu birirwa gukora, usohora umutungo wawe n'abana babuza batoza kuba ariko babikora. uriya ikintu utatoza uwo wabyaye ntubukwiye no kugikora. mumenye ko muri mu makosa, nuko ari bidashoboka n'ibyaha rwose mwanahanirwa. ku bwanjye numva hakabayeho n'itegeko rihana bene abo bagore bica abagabo babo urubozo. ikindi n'abagabo, kuko ibi bintu bibera mu ngo ku mpande zombi. n'umuntu w'umugabo nawe utinyuka akabwira umugore we, ngenzi umugore umugabo yabwiye amutwitiye inda ya kabiri ngira ya gatatu babyaranye kabiri, aramubwira ngo nta mugore ukurimo, nari naribeshye, naje gusanga nta mugore ukurimo, abagore beza bariho bazi icyo bakora. ibyo ngibyo umucyurira atakoze ntabyo yigeze yigishwa, yakuriye mu ishuri ry'icyumweru urabizi, ntabwo yigeze abyigishwa. wimubaza ibintu rero, ayo mahano yawe n'amabi yawe wirirwamo n'ibyo biteye isoni byawe, wiza kubibaza umugore waramushatse, ushaka umugore usenga. mujye mubanza mwicare, mujye kuraba abagore aho babarizwa, murahazi, babarizwa mu makadirake, babarizwa mu mabare, aho babarizwa murahazi, mujye mubasangayo, mureke kwinjiza amabi mu ngo, mwirirwa mutuma abagore batarera abana babo, mugatuma abagabo batita ku bana babo, nk'uriya mugabo numvishe batabarutse. Imana itugirire neza. hanyuma ubwoba twagizemo, ngira ngo nyine turakera ku musozo. uyu pasiteri, ubundi bikorwa nk'abira twe tuzi ko bisanzwe bikorwa n'abapagani cyane. nicyo kibazo, abantu batizera bakavuga ati ni dayimoni yabateye, niko babihikaga kuri satani ngo ni dayimoni. abandi bati bitewe n'ubusinzi yanyweye n'inzoga, hari abandi bajya bakoresha izindi mvugo, noneho byaje byinjira no mu bazwi ko ari abakozi b'Imana international. ariko berena iyi myumvire yo kumva ko umuntu w'Imana ataterwa byo baba bibeshye, kuko njyewe nemera ko iyo umuntu ari mu mubiri ari uri kumuyobora ntacyo atakoreramo. ariko iyo wabaye maso mu buryo bw'umwuka wera, kura ko pasiteri na Paulo yaravuze ngo ntabwo umuntu yaguma mu mwuka iteka. ntabwo pasiteri yahoraga mu mwuka, hari byamubabazaga, akisanga yagiye mu gahinda, akisanga yagize umujinya, akisanga yababaye, ariko yabyibuka akavuga ati Mana mbabarira, ibisi nari nkwiye kubikora. rero niba satani yamutegeye aho ari mu mubiri, nta kintu umuntu uri mu mubiri atakora. pasiteri ntabwo yahora mu mwuka, mujye mubyibuka ibi bintu. hari abandi bagiye batwandikira nabo bakatubwira ngo nimurekeraho ngo nanjye ari ngewe, ubwo abo n'abagore, ngo nanjye ari ngewe, usibye n'abagore n'abagabo nagiye mbona babyandika, ngo urebye ngo iki kigabo ngo ukuntu ngo cyanganaga, ngo ndi kubishyira mu mvugo yabo ukuntu babivugaga, ngo urebye ngo ukuntu ngo yarabyibushye, ngo inda, ngo ibiki, ngo ashobora kuba atagezaga ngo ku ntego. intego ntabwo igezwayo n'ubunini cyangwa ubutoya, bose bagiye bafashanya
bagiye barika ibintu byo gukabya. ndetse umugore akirongora yabaga akamufasha ibyo yumva wumva atageze akamufasha. Soko ibyo ni ibiki? Akamufasha guteze akamufasha gute ahubwira ngo wowe watubwiye ngo gucumbisa ingufi ngo ntabaguhishe ngo indende. None se nyine mwagira ngo abigenze ate yariremye? None se uyu mugore urabona niba yarakiri muto tongere tugarukire uyu mugore niba yarakiri muto afite amaraso ashyushye afite courage uyu mugabo koko ibiryo bikaba byaramuguye neza indikaza amabuna akajyayo ubundi kandi no iterambere rihanza bari kurirwa ku social media ibyo barebeye ku ikoranabuhanga usibye ko twagize n'amahirwe wenda bimwe mu mavideo y'inkoza soni bakabigabanya ku macanuzi ariko byari bimaze kugira ndabaga usibye nibyo hari nandi bagenda basura ugasanga ari kugenda bakura ingeso zitari nziza. Kabiri uzatinya umugore wirirwa yicaye mu kiganiro n'abandi bagore haba muri saro bari abenshi bicara barimo badefiriza abagore bakora mu masaro bakora mu misatsi y'abadamu abicaye bakora ku nzara z'abantu abicaye mu tuzi dutandukanye ariko ugasanga kenshi ari departement runaka y'abadamu akenshi umudamu uzasanga yicaranye nabo rimwe na rimwe uzasanga ahakuye agatonoye. Nyine ni cya kigare nahoze mvuga nubundi ni kwa kugendera mu kigare ugateshwa ku nshingano. Baba bateshutse ku nshingano nibisubireho. Ngewe ikintu numva nabwira abantu bagize urugo umudamu akwiriye kugandukira umutware we niba yabyibushye waramukunze ari muto ihangane kuko yabyibushye ari wawe so wamugaburiye se ubwo nawe mu batumye abyibuha kuko nibigeze mubwira ngo mujya nibuze muri gym mu gihe ifaranga ryabonetse mukora ko gasiporo. Rero yabyibushye nawe wabigize mu ruhare mwihanganirane mukomere kera urugo uhereye kuva kera uko mbizi rwubakwaga no kwihanganirana igihe bivuyeho n'inshingano zo kurera zirabananiye ni muri banabe. Harya buri umugabo yabyibushye ko byabaye ikibazo iyo umugore we yabyibushye yarashatse umugabo akunda umugore mutoya biza kugenda gute? Ibyo ngibyo nabyo biri mu bisenya ngo ariko iyo umugore azi inshingano ze yubaha umugabo we ntabwo ibyo bituma asenya ndetse n'umugabo uzi neza inshingano ze ntabwo asenya urugo kubera ko umugore yabyibushye ahubwo akora uko ashoboye niba ari iyo siporo bakayikora ariko urugo rugakomera. Bivuze ngo umuntu wese agumana urukundo yakunze uwo babanye guhera mu buto yego guhera murambagiza kuko bundi iyo wakiriye umuntu nyine mu rugo uba wamukunze niba umukunze ari munini teganya ko ejo ashobora kunanuka niba umukunze ari muto teganya ko ejo ashobora kubyibuha. Yes icyambere nuko ari wa wundi yego. Aha reka tugushimire kandi tunashimira ababanye natwe mu bitekerezo tugiye tuganiraho n'ibitekerezo bitandukanye ariko mu by'ukuri twibanze mu buzima bw'ingo ziri hano hanze wenda ubutaha tuzaza tuganire mu kindi gice tugendeye ku bitekerezo inshuti cyangwa abakunzi bacu baraza kuba bagiye baduha ahangaha mu makomenti ariko mbese wowe udukurikiye ubibona ute ese ubyumva ute ubona bizarangira biti naho ubutaha mu kiganiro reka tugushimire kandi tukuragize Imana. Murakoze cyane. Hanyuma uwakifuza kuba yakuvugisha kuba yakugisha inama mu gikari nomero yawe ya telefone wayibaha ni 072 55 92 597 iba no kuri WhatsApp. Murakoze cyane. Ubahaye nimero itagira momo kandi iyo nimero hari igihe bidakora. Iya momo ni 078 72 62 72 8. Mukomeze mugira amahoro n'impagarike n'ubuzima. Amen. Hari igihe umuntu yumva ikiganiro agahita avuga ati uyu muntu akwitura. Atavuga ati umuntu anyubakiye urugo reka muhesha umugisha. Hari abantu bataragira ivangirwa bagifite yerekwa ariko abo bafite yerekwa bihangane bibuke ko ukunda mugenzi wawe nkuko wikunda niba banahari bareke kwisenyera kuko wakwibaza ngo niba baye munini nka mwanga nangi iyo mba munini yari kunyanga tugahagarike kwikunda gusa ahubwo dushyira imbere abo tubana nabo kugira ngo tubone uko tutukuza umuryango wacu bakure nabo babone icyo tuzababwira n'icyo nabo bazajya batubaza. Murakoze. Reka tugushimire kandi tukuragize Imana namwe mukomeze mugire amahoro y'Imana turabakunda cyane.